Anta twigendere tube tugiye kuri police mugiye tugiye. Police basho Abubakari. Sibomana Abubakari na Sibomana Abubakari. Ngo yageze muri police fse. Sibomana Abouba mukuru afite no mborenga. Yarakize se. Nyuma yuko yagombaga gukina muri equipe ya Kiyovu Sport. Ariko biza kwanga nyuma bamwe baramwemeraga abane ni bamwemeraga bijyanye n'imvune yari afite. Amakuru hari nuko uyu musore arimo kubarizwa muri ekipe ya Police FC. Arimo arakora imyitozo cyane ko nta lisansi afite ariko hafi aravuga ko umuntu bita notari Frank notari ngo ashobora kuzamuha kontra mu kwezi kwa mbere cyane ko Police ifitemo imyanya mu gihe cyose basanga Abouba ameze neza. Gusa kuri gatatu ka ekipe ya Police bafite Rutanga Eric bafite umusore bita Gadi. Ubwo bivuze ko ku ruhande rwa ekipe ya Police da imyitozo barimbanyije no kumenya ese ya Abouba koko uravuze umutoza aramushaka amakuru aravuga ko umutoza nubundi kubera ko bigeze gukorana muri Gorumaya shobora kuba ari ukuntu ari we wamuzanye nubundi mu myitozo kuko ntabwo azo gukora imyitozo muri Police ntabwo azo gukora imyitozo muri Police umutoza atabyemeye urumva bishoboka se kazo none icyo kwibaza ni kimwe none se umutoza ntabwo avugana n'umunyamabanga wa Bedi none si uyu munsi Obedi ntabwo ajya mu biri tekinike mu bintu biri tekinike oya n'urugero kuba dakina nuko se hari ikindi kibazo gihari Abouba Sibomana ubu umutoza wa Police arabona ko amakipe yamwibeshyo nicyo cyo kwibaza cyambe cyo kwibaza kuki nta kipe yamufasha Abouba suko ari umusaza bamuruta barimo gukina ariko kumvune yagize zatumye bamusezerera muri Kenya muri Wazito ntabwo Abouba ikiri ku rwego rwo gukina ntabwo se impamvu n'abakinnyi baba bashyugumbwa mu bintu numva bidashoboka ubuse amakipe yose yamwibeshyeho Sibomana Abouba aracyari muto y'akazu gukina yakina ni muto mu myaka ariko ikibazo wa mugani cyo nibaza nanone umutoza gusangiye kuri Police ikintu kimwe ndimo ndabona nabyo Police imaze gutakaza igitinyiro reka mbivuge muri ubwo buryo Police ntituzi Police ikoresha igeragezwa ntituzi Police iza gukorerwamo imyitozo n'umuhisi n'umugenzi kuko n'umwe wa mbere nabonye Police yatangiye gutakaza iyo gitinyiro umutoza n'umukozi ni ku rwa rwa ni ku bwa rwa bugira umari ngo umutoza ngo namushaka umari umutoza aramushaka nta yindi kipe mushaka by force umutoza birangira musinyishije n'ukoza dam nyuma ko musinyisha ntarimo kumukinisha akazi ubu tuvuga ngo umutoza ngo arashaka ngo Abouba umutoza bwe Sibomana Abouba ngwaze nta murongo police na police ntabwo igira reglement amugariza abantu bagomba kwinjira mu kazi n'abatagomba kwinjira umu muntu yavana akagishyoro njya kinjira mu myitozo ya PR gutya bira kitu ngo kubera ko adira mushaka kubera ko adira mushaka ibyo bintu bibaho byagorana nese ko abatoza wa mugani iyo bahawe liberty totale hari giye barenga mu ntambwe ngenderwaho ku rundi ruhande bishobora gushoboka kuko hagiye nk'ikipe ivuga ati tugaho basha bwose bushoboka bwa technique ukaba no umutoza ukaba na direct technique icyo kirashoboka ariko nziko Police itigeze bimu nziko Police yamuhaye ububasha bwo kubara umutoza gusa uragira urucya ngo ngo Police ngo umutoza ngo aramushaka ariko umutoza so umukozi tubyumvikane umutoza so si uyu munsi barimo gusinyisha abakinyi si mu kwambere ntabwo bari ni mu kwambere ariko surumva atari mu kwambere cyashyira gushizinyisha Abouba nyine mu kwambere se ni mu kwambere wewe naza ari gano kwezi gutanu ngo nuko nyine none so nyuma yo kwezi gutaha Abouba arase ku mutoza zabagihari eh uranyima uyu ubu atsizwa na Kiyovu yabagihari niyo yanagenda asigaza gusigiye abakinnyi suza abatoza se ko ibaga bihora ifunze Police nange no nuko nange kwikangana mu kwezi kwambere zabagihari Police bage izabatoza ntabwo Police ntabwo azatsindwa kabiri ngo bagihari ko ntabwo Police yata amanota 6 tubonye ko rajya agasabranga yirukanye umutoza byihuse direct ko nisha kuva ku gikombe iyo utegereje gutsindwa match ya gatatu kandi ari ya kabiri Masudi Juma yatsindwa match kurikira ukambwira ngo azagihari kandi manager w'umuntu bita Irari Mutebe ari Kigali turi buze kubigarukaho yabonanye n'umuntu wa East Kigali kuwa mbere kuwa kabiri abonana n'umuntu wo muri Lyon Sport sindamenya pre contract afite yari karayifite umwe mu bayobozi ba East Kigali barabona Rwanda ya ikipe azajya muri turamenye ari ariko ni manager wari hano ariko ni imwe muri izo birumva ni imwe muri izo ko arebye tuzufite bigwi na Kiyovu Sport attention tureke ibintu byo Kiyovu Sport se nibuka ko bamugeza amajanja bibyanga ku munota wanyuma no byibuka bazungu arabyo banza araciye amafaranga menshi eh noneho ariko muri Kiyovu ntunyobye Mutebi si umuntu wo kuzanira ibyipare ibyipare bira bintu simbyemera bya mapari kazo ikipe itsindwa mu buryo bira bintu simbyemera bya mapari kazo yanayise nyisiba rwose ntunyobye ahubwo umbwire ngo ikipe zifite gahunda umugabo yagiye muri CAF Champions League yabanje muri confederation agera mu matsinda
arongera sezikurikira ajya muri CAF Champions League niyo mutoza muri aka karere abandi bose bahageze n'abazungu ikintu nacyumva ni Seven n'urugero ni Patrick Osems na Seven ababirigi babiri bageje sima mu matsinda ariko na abanyamahanga indi kipe se yageze mu matsinda ni iyi twavuka rero na muri aka karere se yanga yageze muri kugera muri confederation itozwa na ura mu Hollandi Van Prime. Rayon Sport yahagejwe na Ivan Minato Mubirigi ni Ivaja Kimene ngo rero umutoza wo muri aka karere kavukire wagejeje ikipe mu matsinda abiri ya CAF ni Hilary Mutebi Mugande kandi akirisha bene igihugu gusa nta munyamahanga ukina yakoreshaga muri CS adafite n'ibizina biremye bivuze rero ngo niba reye mushaka cyangwa se Kigali cyangwa India Rios ari Kigali yo byari n'ibigano byaratangiye nababwiye ko nabonye message Eric ibyo azakora byose ni mu Rwanda ariko ari Kigali ni soka izagarukira kumutaru ntayizarenga niyo mpamvu rero umunsi umubwiye ngo barashaka Hilary Mutebi uza ibikombe bya shampiyona afite n'ishyano ryose Buganda uzatwara igikombe cya shampiyona mu Rwanda akanasohoka cyangwa twari cy'amahoro akanasohoka azagera mu matsinda ko niyo ageza mu matsinda kesi y'abagande gusa basanzwe kandi ugahari kintu nibagiwe buri sezo kesi yagurishaga abakinnyi ngenderwaho mwabane cyangwa ngenderwaho indorano y'abakongera gatangira bushye cyane kandi akagera mu matsinda yararemaga ku bakinnyi amafaranga kinjira muri equipe ya CCA avuye muri abakinnyi baguzwe bana. Nushaka kwibona abakinnyi nk'aba y'Isigali ifite. Reka. Uganda nta mukino ukina sezenye akomeye. Nako eshatu ntibibaho. Ahita so. Umukino ukomeye Uganda sera kugwa akajya hanze. Buri abahora barokrita abakinnyi bashya. Umukino mwiza wa CCA aragurwa. Umukino mwiza wa Vipers aragurwa. Umukino mwiza wa Express na za Vipers. Na Vipers nayivuze aragurwa akajya hanze. Za URA. Nako Uganda wabona safe. Mukini kinye seze sheshatu. Nibibaho. Ari mwiza nibibaho Uganda. Uganda nusha kubona umukini nka Omborenga. Igihe bamwumviye Uganda Omborenga bakakimwuma mu Rwanda baratangara. Abakini bose beza Uganda buri sezo baragenda. Ariyo mpamvu uyu munsi wa mwana mutoya akina muri Algeria na yera mu Rwanda. Haranokero na muri Mustafa Kiza ari muri America. Baba kinyi bose hafi ya bose batwese kafa hano. Sekafa hano. Benshi baraguzwe bara. Abacu babasize na baracyari nanga. Baracyari nanga. Ntutekereza ko hafi. Charles Rukwago nuko kugenda. Wajya muri St George. Uyu musamo Rukwago. Urumva rero twarimo tuvuga kuri uwo mutoza kuri izo kipe ebyiri. Ko ibyo kuba mu Masudi yatsinze ngo yanganyije ngo Ntabwo bishoboka. Masudi agiye gukina match amekaga. Uriya niyo batoza baganda bene igihugu gusa. Ijana ku ijana nk'aba polisi cyangwa ba pe agatwara igikombe cya shampiyona akagera mu matsinda inshuro ebyiri niyo mpamvu navuze ngo ngiye ntabwo uzambwira ngo ba pe yatsinzwe ngo ukinisha abanyarwanda gusa kesi yahageze kabiri ikinisha abagande gusa ngo urabona rega ngo abagande ngo barateguwe ku rwego rwe barateguwe ku buryo uziko iri mu itsinda yatsinze arahe Kampala kimwe ku busa warateguye se ku buryo urusha abanyamisiri gutegura kuri Rugogo Stadium iyo tubuze ibyo dusobanura ngo rega ngo abagande ngo barategura ku buryo watsinda ikipe ifite Champions League icyenda arahari yarifite icyenda cyangwa yarifite umunani ibikombe umunani ariko kesi yari itsinze Kampala kimwe ku busa ahubwo ni ukuvuga ngo ufite umutoza mbere ya byose umutoza ni ukora ibyo byose ikipe ubona ko iciriritse umutoza ni we wibyaza umusaruro uyu munsi rero kuri icyo kintu Kigali batekereza kuri icyo kintu uvuze aho ndagishyigikiye cyangwa rayon tubikomoje kuri notari ugenda ugaruka kuri notari cyangwa rayon urumva ni ibintu bibiri urashaka igikombe cya shampiyona ariko ugashaka no kuzagera kure wasohotse cyo ndakemera kumera ko ufite umutoza ukakaye wabikora wahageze ari byo navuze ni bushize wimbwira ngo urashaka kujya mu matsinda utagira umutoza wahageze ntabwo bishoboka gira imipango gahunda imipango ni igiswahili gira gahunda yo kujya mu matsinda kuko ufite uwahageze uhazi kugira ngo abantu babyumve cyane icyo bita shampiyona icyo bita imikino ya mbere y'amajonjoro ya Champions League na Confederation ndetse na Champions League kuba uri mu matsinda cyangwa Confederations Cup bitandukanye muri ubu buryo hari icyo bita primary hari abanyeshuri bo muri primaire bigishwa n'abarimu bataragera kuri niveau kwigisha abana bo muri secondaire ni ya championnat muri secondaire hari abarimu bigisha abanyeshuri ba secondaire etape par etape ugenda uzamuka ukajya muri kaminuza ukava muri kaminuza ukajya muri masters ukavayo ukazamuka ukajya mu bindi byiciro bitandukanye ni ukuva mu matsinda ukavayo ukajya muri kimwe cya kane ukavayo ukajya muri kimwe cya kabiri ukagera finale niba ushaka kujyayo rero ntabwo uri bufata umuntu muri primaire w'umwana uzamutse ejo utoraguye kumumena cyangwa se ukwiye kumumena uvuge ngo ngurashaka guhita ujya muri kaminuza cyangwa hejuru ngo muri master habiweze kane ngo etape par etape ufashe umwana wa primaire na ku mwarimu
ubwo ni umutoza primaire umujyanye muri UR umwari mu primaire se azigisha muri kaminuza azigisha muri secondaire nusha kufata secondaire urumva bishoboka tugomba kubanza kubaza komite ese umutoza nkamuha inshingano zigarukira he nanone ashinzwe iki ABC nanone nganzira rwose buri full nanone ushaka gusanga police bari kudusekera ku kuruhanda bavuga barabizi birashoboka ariko natwe gero tuzanira makuru ya police ese umutoza amakuru nge mfite kontraye amakuru mfite kwakazi nkakasa police na direct technique mfite kwakazi nkakasa muri bandari nawe direct technique nawe urebe amakipe yabato donc abari abatoza ariko akabari bavaliwatinga akajya gukora evaluation ushaka gusanga rero nkanutare na ushinzwe interforce ari na ushinzwe ibindi bintu interforce interforce ifite Gaspar oya ndabwira kwa ushinzwe kuyese ndabwira bandari uko bimeze aya makipe yabato afite abatoza ariko kasari ushinzwe kwemeza urwego rwabo bana abatoza ati si umuntu ko dukeneye umuntu kuri kabir backup uyu mwana ntabwo aza kadufasha akajyayo kareba urwego notari yarebye interforce rimwe dukeneye kumenya notari kuko bihagaze dukeneye kumenya notari ashinzwe iki muri police uretse kuba ari umutoza mukuru hari izindi shingano afite ku ruhande hari ubundi budahangarwa yahawe yewe ku buryo umuntu wese yifuza akanya reka byoroshye niba mureke abo bakora imyitozo n'ubundi gusinyisha abakinnyi mu kwa mbere harabura ukwezi kumwe notari natsindwa match kuri cya Kiyovu uko kwa mbere zabari yari Abouba ntibazamwirukana n'ubundi niba mwihorere na Abouba we nta masezerano niba usinyiye umunsi gusinya amasezerano ni mu kwa mbere bagwati guma hangana cyokora notari naringingo notari naringingo namasudi biraba nka ole oya masudi afite zenze gura biraba nka ole nanu no spirito watote na umwe muri bo nungu nu arasiga runarange masudi wasimbutse amahirwe yabo banganye match banganye bibo busa ko busa kimwe kimwe masudi we ari kumva nanone masudi amaze kugira kunganya kwabo baragirane aperegize ikintu wabisobanura ute aye sigara yagize ikintu ariko zo mutoza wanganyije wamubwira gute match ikomeye masudi wamubwira gute kwa 5 mu mikino 3 wamubwira gute sadamu none zo wakwirukana umutoza wakore evaluation ya match ebyiri cyangwa 3 nungu no cyangwa erega tubare na masudi ashobora kunganya ashobora kunganya gahita agira nakiri wazenza 5